Haleluya! Komera Yesu amashyi niba umukunda. Amen. Bakibivuga kubera ko ari ijwi ry'Uwiteka ryari ribivuze, ngo uruhu narwo ruribwiriza. Haleluya! Niba yari inzobe, hagiyeho inzobe. Niba hari igikara, cyahise cyihuta. Haleluya! N'igihe uko wari umeze niko uruhu rwagiyeho rusa. Mana yacu ishimwe, kubera ko ntabwo yari kwandika amagufa uruhu bitangana. Burya uko ndeshya mu maso ni ibyanjye, niyo mpamvu yashyizeho uruhu rureshya na Josiane. Imana ishimwe, haleluya. Ariko ibyo byose bimaze kubaho, aravuga ngo uwite dore bisigaye ari imirambo. Amen. Ni imirambo, kandi umurambo ntiwizunguza, umurambo ntabwo watanga 10%, umurambo ujya unukira abantu, umurambo nta murimo wakora, umurambo ntiwabyuka aho uri. Uwo murambo, nubwo bimeze gutyo, n'ibyo byakozwe byari bikomeye, ariko ntabwo byarangirira aho. Haleluya! Ahita avuga ijambo ryiza nakunze, aravuga ngo noneho urahanura mu birere bine. Haleluya, haleluya! Ngiye guteramo ikintu gikomeye. Ntabwo ari mu nzira imwe, ntabwo ari muri ebyiri, ntabwo ari muri eshatu z'ibiharwe, ahubwo ni mu birere bine. Haleluya! Ahita amubwira ngo ngera uhanure, kuko ngiye gukora ibintu bikomeye. Ongera uhanure. Haleluya! Kubera ko byose nabishyizeho, ariko icy'ingenzi kirava mu birere bine. Haleluya! Burya aramutse akomeje kuryama ari umurambo, nta mumaro. Burya aramutse kuryama, abantu ntabwo yagira icyo amarira umuryango, nanjye ubwanjye ndi Uwiteka, ntacyo yankorera. Ariko ahita avuga ngo noneho icy'ingenzi cyatuma uwo murambo ugira umumaro ni uko biva mu birere bine. Ahita amubwira ngo hanura, wongere uhanure, wongere uhanure. Umuriro w'Imana, ngo umwuka uhita umanuka. Haleluya! Umwuka uramanuka, ngo ujya muri ya mirambo, uri mu maraso ajya mu mwuka. Haleluya! Kubera ko hari ibyari bizutse. Imana ishimwe, haleluya. Imana y'amahoro ntihabwe icyubahiro. Hari ibintu byawe byapfuye, hari ibyakoze rwose, hari n'ibyamaze kujyaho imitsi, ukabona agacu ko gutabarwa, ariko uyu munsi wa none nibijya mu mwuka mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Uri kwibaza ku rugo rubi, hari uwaza agahuha bikagenda neza. Uri kwibaza ku inzara, hari uwaza akabinyeganyeza ukarya. Uri kwibaza ku kwambara ubusa, hari uwaza akabikora wowe ugakenyera bigakunda. Uri kwibaza ngo abantu ngo baguciye mu muryango, hari ukuntu Yesu yabikora akaguha umuryango mwiza. Haleluya, haleluya, amen. Ariko nkakubaza ngo mbese arakuzi? Impamvu yabwiye ngo najye guhana ariya magufi, Uwiteka yari ayazi. Yari azi ko ari no muri kiriya kibaya, yari abizi ko uteranira ahangaha, yari abizi ko uhari. Ariko mbese mu bantu bese azi, muraziranye, mufitanye ubucuti bwatuma umubwira ngo abikore, bwatuma uhanura mu birere bine? Muraziranye? Haleluya! Abantu baziranye na Yesu bamukomera amashyi.